niko sha icyayi nikirashya ngo umuntu yinywera ajye ku kazi. Deviye wabibaza mere kuko nanjye mvuye muri dushe none hamaze kwitegura ngiye ku ishuri nicyo ntegereje. None se wagiye ukamubaza uri kubona umuntu ategereza kugeza ryari? Ntabwo uri kubona amasaha ageze. Turashize none. Bwari ngombwa kumubaza mere nawe ni umuntu mukuru n'igicyaraza kukizana reka tube tugitegereje. Ko se wagicucu wende gusigana nawe wagiye byinze kubwira ntabwo uri kubyumva. Ntabwo uzi ko umuntu ageze ku kazi akerewe bamuhana. Ariko papa urasetse noneho twozi ko umuntu ageze ku ishuri akerewe bamuterura bamwishimiye baragukubita. Nimba muri abanyeshuri nta kibazo babiteye naho bakubita udukoni na tubiri wagenda ukicara mu ishuri kuko babyumvikana ko ari amakosa. Nanjye se nibura nawe watanga impamvu bakayumva kubera ko uri umuntu mukuru, ariko twebwe abanyeshuri ibyo ntabwo babyitaho, ujya kuvuga bakakuzibisha inkoni. bawicara ngaho ashaka abanye ubwo bugambo ubundi vugana na so uhagaze mu biki. Ese nyuko wacaniye amabuye buriya ko kari kubona umuntu agira ku kazi bigenze biti. Rimwe na rimwe hajya habaho impamvu runaka reka dutegereze ndabona byenda gutungana. Ariko mpana abagore ntabwo bajya bumva dore isaza niye kiriya cyayi. Mugabo mwiza munyihanganire natinze. Ahubwo se buriya watinze uri kugira ute ko uri mu bujejwe bw'abagore? Icyayi watetse kiriye ko ndi kubona uziyaho. Oya ntabwo nandi kujajwa ahubwo nuko nyine nagize ikibazo cy'impanuka nanjye kubwira ko icyayi cyamenetse. Ugize ngo iki mada ko kuranzurana ni uranzu mbere y'ikirumbo ngandebera ibintu nkoreye. Ndakuraye nanjye ntabwo najya ku kazi nanyoye icyayi ndasiba.